Arakoze cyane Celine mu rugendo rurerure abari muri uru rugo bagenze natwe ntekereza ko dufatanyije nabo ho gatoya wenda katajya no kuri kimwe cya cumi ariko ngira ngo kuko mubizi muri ibi bihe umwanya wo kwibuka tuharira cyane kumenya kurusha nk'amateka ya biriya bihe atandukanye nari nigeze mbabwira ko nubwo hari gahunda nabasangije turi bukurikize ariko bitabujije ko turi bugende tugira n'abandi bagenda batwunganira kugira ngo dufatanye kongera kubaho muri biriya bihe ndetse no kubana n'abacu kuko ntekereza ko kubaha agaciro nubwo tutabona uburyo busobanutse buhagije ariko mu bushobozi buke dufite tukagerageza munyemerere duhe umwanya uwundi mubyeyi uri hano ufitanye igihango n'ubuzima bw'uru rugo nawe agira icyo adusangizaho gatoya nyuma y'aba bana papa Alphonse twemerere wigira imbere nawe utuganirizeho gakeya ndabizi byose hano nageze ku itariki 7 mu masahiri aba bantu bose aba bana bavugaga n'umwana w'umukobwa uvuye aha ngaha iwabo batera twe twari tumaze kuko bari batumye umunsi w'ihugu rwanda twari tumaze gukingura tuje hano mu babikira kuko twabanje guhamagara ababikira telefoni zari zikiriho turabwira tuze mu rugo baratwibona bati ni mu buzima turaza twagiye kwa mbere kuko ari twe ba mbere twagiye hano mu rugo turi abaturanyi babo igihe kirekire imyaka myinshi kubahaba nabyo turi bavuga uziga yigeze kuvuga ngo nubwo interahamwe zagaruka ngo zikadusanga hano turi nyinshi tungana gutya ntabwo zadushobora twarutaga uko tungana gutya twari benshi pe ariko nta bushobozi twari dufite bwo kuba twakwirwanaho ntabwo byashoboraga gukunda ubu bari bafite intwaro bafite n'imiri bafite n'ibiki byose twe nta bushobozi twari dufite agahoma muntu twari byaje kubera bibi haje abantu baturutse ahantu bita kuri 19 b'interahamwe binjira muri uru rugo bavuga ngo nabo barashaka ubuhungiro niko kavuyo ka nyuma baraje ku itariki 8 ku itariki 9 nibwo bavuye aha ngaha nimugoroba aha ndakeka ndabyibuka ariko basiga bandagaje ibintu byose kandi bamaze kuneka bamaze kumenya ko hari abatutsi benshi bahungiye hano nibo bagiye bajya kubwira abasirikare abajandarume ko hari abantu bihishe hano mu babikira ku itariki 9 ni nabwo byageze nimugoroba baravuga ngo haza abasirikare bamwe baravuga ngo nitugende tujye muri leta tugende tujye muri leta dufata inzira twese turagenda tuva aha ngaha mu babikira tujyanye n'abandi na za nterahamwe zo kuri 19 zari zaje hano kutwihishamo ariko basaga ubuhungiro bavuga ngo barahunga inyenzi ngo zabatere twaje kubimenya nyuma ubwo nibwo twashumuye turagenda tugeze hariya aho nari ntuye hirya y'iwanjye duhura n'abandi basirikare baratubwira bati musubireyo muri eto haruzuye abo batujyanaga badutwaraga muri eto ngo tujye muri eto baratubwira ngo haruzuye pombe bacuze umugambi ejo rodisi hazaza nibwo hazaza kwica hano nko mu masaha y'indi ngo bahageze ndabyibuka niko byagenze noneho turaza dusubira hano ariko ndakeka ko hasubiyemo abantu interahamwe zo zaragiye babandi twari ducumbikanye baragiye ndashimira petit sel umuvandimwe Cecile ubona ibi bintu byose iyi muringoti bari bamaze kwanduza niwe wagendaga avana n'ibyuma arimo akoropa nabibonaga ndeba sinzi menya hari n'abandi bamufashaga uriya mubyeyi wigendeye ejo bundi yakoze akazi gakomeye
hari nabuze n'umwanya mu ruhame kuvuga ngo nagende neza n'umubyeyi turamukunda yakoze ibintu byiza cyane twari turi kumwe bo uma ubundi kugera hano ku itariki esheshatu baraje twahura n'abandi bantu bakomeza baza biyongera biyongera twese tuhunga twabonaga ko ibintu ari bibi itariki umunani nibwo bari bamaze ku abantu bose ndetse abagombaga guhunga bagombaga guhungira hano nabonaga ibo bari baje ariko bamwe abana bakaza bamwe bakomerekeje bashinoki babagize gute ibintu byose ubona ari ibintu byashwanyaguritsemo bwana bwashwanyaguritse n'ibiti ndibo ku mwana wari waje sinzi ibintu akaguru ndimo ndabaza nkubikira twa turi kumwe twegeranye nyine ubona ari ibintu biteye ubwoba ari ibintu bihambaye ubwo ku itariki icumi nibwo twagiye kubona tubona abasirikare barinjiye baraza barakinguza umenya hari umubikira ni Demetire wagiye kubakingurira baraza binjiramo baza hano bati mwese musohoke mugenda batujyana hepfo hari turagenda turamanuka ntabwo n'umwe wasigaye aha ngaha muntu ariko burya Imana ikora ibyayo njyewe umugore wanjye yarababonye ajya kwihisha ahantu mu ngunguru hariya inyuma sinzi ahantu batekeraga mu gikoni we ntiyamanuka namanukanye n'abana banjye bari bagize kuri batanu ariko bose nta n'umwe wari ufite imyaka irengeje imyaka 12 bari bakiri bato babanganaga n'abaserina bariya tugeze hepfo hariya yewe havamo umujandarume aravuga ati uyu mugabo ashobora kuba afite amafaranga yaranze barambaza ati ufite amafaranga ndababwira ndayafite ari ku kazi umujandarume yitwaga Juma yari umuyisilamu ati we ndahazi tugende banshyira mu modoka muri kamyoneti bari bafite bankandagira hejuru ndamararamo hajyamo n'undi muntu umwe nawe wari uteye hariya hepfo ku gashami warababwira ati nanjye ndayafite nimunjyane turagenda tugerayo nta mfunguzo nari mfite nari nazijugunye barasa amabiro barafungura mvanamo amafaranga 400 ndabahereza ni umujepe n'abo bajandarume turagaruka tugaruka hariya hepfo ku cyobo aho bari batujyanye munsi y'umuhanda aha ngaha niho twari duhagaze ati noneho wowe genda amafaranga amaze kuyafata 400 yari menshi ati noneho wowe zamuka ndabwira rero ko icyo gihe nari namaze guta umutwe byari byarangiye namaze no kubira urufuzi hose mu ntoza mu kanwa ntabwo nabashaka kuvuga hari umwana wanjye uri hariya ni mu mumu bati genda turamukohereza ariko yari inkumi ho yari inkumi yarakoraga yari yarangiye sogonderi yakoraga muri ni minisiteri ya ekonomi bati turamukohereza umujandarume aramerekeza oya umujepe aramerekeza angeza aha ngaha ati reka tuguhe gerenade umuntu uri buze kuza kugaruka uyibatire ndabwira njyewe rero ntabwo nzi gutera gerenade ntabwo ndi umusirikare ntabwo nabimenye gerenade yawe yifuze ntabwo nabishobora ahubwo niba mubishoboye ngo aya mafaranga waza ukaturinda baragenda basubira hepfo barongera baragaruka bati amafaranga ni makeya nta yandi ufite hari udufaranga nari nabikije ni depite yari ahari menye twarabahaye nk'amadorari ageze nko ku ntuza
kujumba barayikora barayatwara ese wa mwana ari hehe bati na ndo duhaye amafaranga tukamuza ubwo ari kurumva byari ntuza byo umuntu yari yasamye n'undi yasamye ye nasize ahagararanye na mama badusenge na ntuza na kwa kajuga ngabwa avuga ko pose bakaze ku murongo batende sinye nk'inka zigiye kubamba iko byari bimeze nuko turategereza turahira nta muntu n'umwe twongeye kubona ahubwo byageze aho ngaho aza kuza umuntu umwe aratubwira ati rega ati mwabishe mwapfuye umuntu umwe abitubwiye ni umugabo twari turi kumwe witwa Nshumuyiki twari duturanye Nshumuyiki yagumyeyo ariko kubera ko yari afite indangamuntu y'ubuhutu we bamuhereje ntuza akantu k'agasera buto bamubwira bati nawe ugomba gukora aza kuza atubwira ati ariko abishe ariko njye ntacyo nakoze ati nta kundi ko ntagomba kubigenza niba aduhaye inkuru ko abantu babishe babajugunya mu ntuza mu rwobo hariya ahantu twabaziga aho bacukuraga babumburaga amatafari ya rukarakara yo kubaka inzu yabo yarateye hepfo ngo n'ubaziga nabo n'abakobwa be n'icyo baguye hano turabyumva nyine ibintu biradushoboye yagejeje aho ngaho turara aho ngaho hano mu kibuga nko mu masaha yine nibwo twumvaga ibintu birimo bituruka kubera ko bari babatwikishije ntuza bari bashyizeho n'ibintu bari babaturagurika kubera ko batunze bagenda baturagurika duhagarara hariya sasiriya niwe watubwira bati muze mwumve ukuntu bimeze duhagarara ku ntuza hariya ku rukuta tukajya twumva nyine abantu barimo baturagurika batangiye guturagurika babishe mu masaha yine y'ijoro twagumye aho ngaho dukora ba bana nk'uko umwana yabivugaga Serena ntabwo ahubwo abajepe hari harimo n'abajepe bose bari bakwiriye n'abajandarume hamwe n'abasirikare basanzwe noneho baravuga bati aba bana turababasigiye muzajye mureba abatutsi uko basaga abo bantuze ntitubavuze niko babivuze aba bana ni mubareke muzajye mureba uko abatutsi basaga ni izunga yavugaga ntabwo abandi kuri gahunda zabo twari tuzi icyo bazakora nyuma cyangwa ni iki ubwo naje kugira amahirwe ni nk'amahirwe hari umuntu twari duturanye hariya hirya wari inshuti yacu hari na depite Kananura w'Ikibungo bacu mu Kibungo wa Mugani na Rwamagana iyo ati se wa muturanyi wanyu mwamenye yaba akiriho ariko bari bafite amalisite y'interahamwe zarabivugaga bati we ntabwo yapfuye bari bafite umusirikare warindaga ku mugabo witwa Bwongereza haruguru yacu ruguru urugo rwe kubera ko yari akomeye niho batuma uwo musirikare bati mujye kudushakira Alphonse umuryango ariko hagati aho ntabwo ari njye wari wasigaye njyenyine hasigayemo n'umugabo witwa Muhikira Muhikira ubwo ntabwo ari na ngaha aba muri Canada na parte umugore we bari bamwishe na n'umwana n'abana bahari ndakeka umwana umwe ntabwo ndimo kubyibuka neza imyaka 25 ni myinshi kandi ndashaje nambabarira nuko hasigara hano turi batatu hari undi muntu rero ngaya twari duturanye tuvuga ngo ukomeza ku ibambiro twamusanze yicaye hejuru ya sitirine kandi yari yaduhungiyemo nawe haza kuza kugenda bamutumaho bamubwira ko we atagomba guhunga asubira iwe yari atuye no hirya y'ababikira noneho kwa kundi twamanutse twitwaga Felix Simbizi wakoraga mu ntuza mu misoro
ati tuzamuka nyine aba ntuza bamaze kutubabarira abari abo bari bari ku bagayicaye hejuru ati ne arimo aranywa byiza arambwira tuti ariko uko twashize waduhaye nibura atanu tugasoma uko mugende mu itsinda tugatsindwa turamwihora tugatambuka natwe twageze hano hari umupetiti seri aduha agacupa k'ibyeri turakagotomera ntareka ariryoshye abantu kuko uwumvaga nyine ari kicarana mu kibuga ahangaha mu kibuga turagenda aragaramye abana bari aho ngaho mu kiriya cyumba barimo babona ubuganiro iki barira abandi ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo nibyo nibuka na kiriya ahangaha na ruko cyari ahangaha ariko ngira abandi banjyana hanyuma ababikira mbasigara hano n'abana ariko abana b'iwanjye narajyanye twarajyanye turagenda tujya ku mugabo witwaga Polidor hanyuma yakoraga mu ntuza muri yakoraga muri duwane ubundi abandi bajya kwa Kananura yatwaye witwa yatwaye Bonaparte hamwe na mugenzi we njyewe njya kwa Polidoro n'abandi inkotanyi niho zadusanze hanyuma itagibyo ngaya amateka yawe murakoze.